ariko se ubumana koko mana kuki wanyibagiwe ko mbeba niwe usigaye ukorera hano na seperi penza useperi pona nzambe enzambe cyakora mana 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 kuki wanyibagiwe ibiganza ko mana kuki kuki wibuka abandi mana wanyibuka nanjye koko mana nyagasani ndashaka kukubwiza nyagasani mana wamwiza mana mana nyagasani wanyibuka nanjye akamwana ko mana nazizi iki kuri isi koko niki nakoze mana waremye isi n'ijuru yaka reka rero mubwiye sheri nageze kwa mbeba ndaje ari kundemera ndaje eba ntabwo tuzirwa tugurira umwana icyo kwambara rwose yandeme yasigaye afite shop prince j'adore boutique urebye shop mbeba asigaye afite keza c'est très grave c'est très dangereux c'est qu'on ici baramumagaye bunge kwerekiza Kansas Mrs. Pisiti cyangwa bibaye yishimira ibyiza bya mugenzi sengere batazongera kungarura nzagenda amahoro leta zunze ubumwe za amerika ibaze yakagiye akagera muri amerika muri amerika haba akazi kenshi ibi ngibi ureba noneho ndi nge navuye mu bubirigi It's your boy brother from another mom, King Koneke, expat on the mic. I to the entry G, some expat King Gami everywhere. Nkuko mubibona ndi kumwe n'umuntu bita mbeba. Ndi kumwe n'umuntu bita Yaka. Tugiye kureba umuntu bita mbeba. Yaka mwana. OG superstar. Uza bien Yaka. Kitoko penza ngayuyu. Deka kama yoko. Uzo umona ngataka ibe ngayuyu elengi ya zamba. Na yebi. Superstar na kati ya Kigali. Umona ngandeni. Zaki Nicolas Belle to so mona na te ashizige tutabonana. Nicolas Belle to so mona na te ashizige tutabonana. Nicolas mingi penja. Duherukana kugurukana mu bukwe. Okay mu bukwe nyine ni kwa kundi nyine bibaho ariko ndi free ubu ndi freedom. Ubu ni fresh sana. Hanyuma Yaka. Ubu ngubu ngiye kujyana kuri shop y'umuntu bita mbeba. Mbeba ni umuntu ngo mwatangiranye ariko urwego agezeho. Urumirwa. Shop ya mbeba. Bebe uri shop na shop ya mbeba uzabaza n'ukuri da se shop ya bayi kuyaga kanya oshe tugiye yewe nge bu super sana nana ka butike ngira ngo mbeba ngo afite shop ibwo urumva yaragutanze shop ara kare kora bese yo ni imetwe y'abanyama mbeba nge yananga shop nge nana butike ngi irenze kabisa aya reka kandi umugore waratwita acuruza imyenda y'abantu ubwo urumva icyo ugomba gukora acuruza imyenda y'abana mbeba afite shop mbeba tugende izina ry'imana kingi tugende uyinyereke tugende igihe nsanze mbeba afite shop walahi kwinjire gatoya kingi mbeba shop yayikurayo reba nzira ibintu birimo aha se ni kwa mbeba nga mbeba kandi ufite umwana ayo urabeshya mbeba wejo bundi shop yayikurayo injira gatoya dore ngo reba mbeba cyakora imana ikora ibitangaza koko ubu ntubyemeye mbeba hano ni wawe ahubwo se mumugejeje hano cyakora imana irarema ariko se ubumana koko mana kuki wanyibagiwe ko mbeba niwe usigaye ukorera hano na seperi penza useperi pona nzambe enzambe cyakora mana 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 kuki wanyweho ibiganza koko mana kuki kuki wibuka abandi mana wanyibuka nanjye koko mana nyagasani ndashaka kukubwiza nyagasani mana wamwiza mana mana nyagasani wanyibuka nanjye akamwana koko mana nazizi iki kuri isi koko niki nakoze mana waremye isi n'ijuru yaka reka rero mubwiye kuva winjiye muri j'adore boutique tu connais j'adore boutique c'est qu'on appelle les magasins qui cyakora mbeba icyo nakubwira cyo muvandimwe kandi ugiye kubyo imana ikugejeje kuri irevu ntabwo nenzi ko imana ijya yibuka abantu umudamu wanjye agiye kubyara ariko urwibutse ngo wahe kubona nyagasana kuremera bigeza ngiye kuguha ingofero isa n'iyanjye oya ujye uyicuruzanya hano muri shopu ndakuremeye ngewe akamwana iyi ngofero ujye uyikorana urumva ujye uyikorana hano mu kazi kawe urumva isa n'iyanjye Nyagasani akora ibita urenze na UN so iyo ni ingabo y'ubutumwa bw'amahoro ingofero y'ubutumwa bw'amahoro all right nahangahandi
Ejo nibwo nabonye ikiganiro ariko naye nzi ko ari bya bindi byo gutwika gusa kuri YouTube ariko kingi arabinye umudamu wanjye ari hafi kubyara mbere Keza ari hafi kubyara kandi azabyara umwana w'umukobwa ngaho mbeba ngaho mutembereza gato namwe ashira amatsiko umva zana ngufasha aho hano ndagushyiramo shop uri bushyire madamu wa Keza aho eh uramushyiramo shop Ese mbeba ni se ry'Imana uri musurandimira Imana yaraguhaye byararangiye kandi Imana yaguhaye ni kwak guhera hano uzikiza rine yise ni intebe Izi ko nageze ngo ni igipopi ba Izi se ni intebe bwo kukimwe kagira Imana Izi ntebe rero ubona ese wakwicaye cyangwa hano muzirangurira he sankumwegera mukoresha nawe ka mikro no Uya amuzirangurira. Haya. Twagira ngo ni matera ba. Of course. Hano ni ushyira amafu. Cyampaye nka data. Sha. Urumva? Imana ikizurubwa ko kwa mugani w'abakristo. Urumva? Cya gihe cyo gusaza imburagi. Beba inzungu optimistic peace intercontinental ballistic missile. Hasi. Ballistic missile ari kuzina icyongereza mwe. Hano ni muri J'adore boutique. Baimbe bayinzongo shakono bari bararenganye cyane n'Imana iraguhaye ejo bundi ntabwo yakabetse gato mbeba baretse gato yakangwa yari yararenganye mu buhe buryo yararenganye she yarasuzuguritse yirirwa hetse umwana yirirwa hinga none Imana iramusubije ko cyakora kingi natwe Imana izana twibuka none se yaka reka nkwere ntabwo urenze kwagera kuri iri ntabwo wibuka ubushize ntabwo mwaje mu rugo simwebwe mwazanye hari unzaniye umuceri Eh nkuremera umuceri ba? Ntabwo waturemeye umuceri? Ufite ikibazo cya murumuna wawe. Eh petit frère nuba aracyarwaye ariko Imana izabijyamo. Imana izabikora ubwo Imana ikugejeje ahangaye Imana izabikora. Sejo bundi ntabwo byibuka. Ariko turashima Imana ko byibura iyi saha umuntu ashobora kuza arombereje ku gisimenti kwa Rando mu ikaze house avuga ngo ngiye kwa mbeba y'inzungu muri J'adore boutique. J'adore. Ubundi j'adore bivuga ikintu kigikundira ariko mu buryo budasanzwe buri hejuru cyane. Ako se kibanza nyumvira nk'iyi ntebe yonyine. Kingi buriya natwe. Natwe koko buri Imana izatwibuka tugere kuri uru rwego koko. Yakanureka inzoga Imana izakwibuka sibyo? Ya hari nabanywa inzoga Imana yibuka. Ya hari nabanywa inzoga ariko bafite amashop nk'aya. Bafite na shop zirenze ningi. Zirenze ningi. Ikibazo ntabwo ari inzoga ahubwo wa mugani wawe ni ugusevinga. Nese ubu tuvuge ko nyina sevinze nabi cyangwa se hari abaterankunga wenda. Ntabwo wasevinze nabi ahubwo ntabwo wari wayabonye. Nibyo. Hanyuma rero mbeba komeza umutembereze hose abanza arebe kuko rero na wamweretse intebe yatunguwe n'intebe za kizungu. Izi ni intebe nubwo twahera hano urabona mfite inkweto z'abana. Ni ukuvuga umwana wawe agomba kuvuka. Oya huko ndaza kuzana Keza hano tuzaza gushopingira hano guhera kuri nimero imwe hano twambika guhera ku mwana ukiva mu nda kugera ku mwana ufite imyaka 12 oya umwana wanjye akivuka rwose ahubwo umwana wakivuka rero dore ni hano iki gice cyaho hano ureba ahangaha umwana dore akivuka reba gakweto Keza umwambika wakabonye ariko ubundi mereza iriya ntuza yirira ntuza kiramo mereza package shopping none uri tunamuremera ntamuremera ntamuremera kandi yakayinjira ariko uri umuvandimwe urabona nanjye ngiye kwibaruka umwana w'umukobwa urabona iyi ngiyi ibi ni ibitambaro umwana nyine urumva umwana akivuka aba afite uruhu rucyorohereye cyane iyo amaze koga urambura kamwe muri utu dutambaro ukamuhanagura neza umwana ukamutamika ibere ubundi agasinzira karota bamarayika gusa bo mwisho hanyuma rero reka twiganire gato oya nzazana na Keza hano ko niwe mudamu ni uzi iby'abana ni wowe nawe azazayitarangura hose hanyuma rero yaka urabona wowe kuri wowe urumva bibihagaze bite kubona mbeba ageze ku rukorwa nk'uru ruremereye uki nacyo nabivuga uretse uko nyine Imana itubabare natwe twibuke ko natwe turi abantu kandi twaremwe n'Imana kuki Imana yakwibuka mbeba ngiye ikanyibagirwa kandi mbeba twarasangiye kabisi na gahi of course Imana yabikoresha ikimenyanire
ariko ari indirimbo ndi kuririmba muri iminsi ivuga ngo Have a sun, sun, have a sun, moon. They are shining lights for you. Have a sun, stars shine in the dark, cause God still watching you. Life is beautiful, however you choose. Be graceful for life. Uri kubyumva ya? Ntabwo numva icyongereza neza. Life is beautiful, we never mean if you. What a time to be alright. Ah, this is your time. Ni time. Umva umva your time. Nyine ubwo ni gihe cyawe. Reka nkubwire rero. Nta Imana iyinyibutse. Nawe iba yakwibutse. Ntabwo yaka yabura ahomba mfite ahomba yaka ntiyaburara yaka nta ntiyabura umwenda wo kwambara. Ni kuvuga Imana yikwibutse nange ubwo yanyibutse. Ibi ngibi Imana ibitanze. Ibihaye abantu bose nago ibihaye mbe bayinzungu ngo nge nirwa ndeza gatuza mu muhanda hariye cyakorura nande mimi none se ubuziko umaye nutwena nzambi ku mwana wanje kivuka ikiganiro nakoranye na Cecile Kayirebwa warakibonye yigufashije nange ibimfashije iriya niyo connection rero none se ubuziko washize cyumweru mvuye Belgique aha tugeze aho ngaho rero aho niho nangiye kukubaza yakareka mubaze gatoya wavuze kuvuye Ibrahim muri Belgique mu byukuri utabeshye ndibyibuka ubwo twakoranye ikiganiro ubushize nkujyana kwa Cecile Kayirebwa mwaragahaniriye ibintu byinshi nyuma ya kamera abantu batigeze bamenya uramubwira uti mu byo nabashije kumva harimo ijambo amubwira uti bikunze waragezeyo najya nava mu mujyi nzaba ndimo nkakureba iyo connection niyo byaciyemo koko ujyayo connection iracyakomeje ahubwo nahoze mbona mu makomenteje abantu bavuga ngo mbe wowe inzungu yajya Iburayi ngo tukabiyoberwa ngo ntihasohore n'agafoto na kamwe ngo nta postinge ngo tubone ngo ahagaze iruhande rwa Rwandeya ubu tuvugana mfite ubushobozi bwo gufata ibihumbi byanjye 50 nkajya ku kibuga hano I Kanombe nkajya iruhande rwa Rwandeya nkayinjiramo ikangeza icyangugu ikongera ikangarura nkifotoza ubundi nkababeshye sigafata n'indege se nyabyo kugera mu yindi revo wa mugabo urumva nkababeshya kubabeshya byamari mereka hari urabizi turatwika nyine ubu se ndi gutwika ushatse kuvuga icyapa kiri hariya ni cyanditseho jado tike mbeba inzu ushatse kuvuga nge nabyumvise mbeba ushobora kujya hera ku kibuga cy'indege ikanomba cyifotoza mu ndege ushobora nyiza ukomeshye ngo wari wagiye nayo dufite abantu nyine tubita abastar agenda ikanombe ngo ateze indege ngaragiye wenda aherekeje umuntu afite n'igikapu ubundi ntambara ikarote avuye Dubai kandi atarenze ya ikanombe noneho hari n'ugi kanombe agatega Rwandeya ariko agiye icyangugu kuko nazo zijyayo cyangwa gusa si mu Rwanda ngo avuye hanze noneho waza rero itangazamakuru rikaba ryahageze ati wa muntu avuye hanze afazari nakwikorera urugendo rwanjye bucece nkagenda ngongera ngagaruka abantu basigaye abatekamitwe cyane hanyuma rero mbeba ni bande bantu mwahuye mu byukuri Cecile mwarahuye uvuye mu Bubiligi Cecile ahubwo buriya mbere yaho nari imaze kubona passport kora byanashoboka kukwishoka ahubwo yewe nahuye nawe maybe ariko buriya zari inzozi zanjye ariko guhura nawe byambereye umugisha kuko ubu mfite abavandimwe benshi na kurondorera naho Theogene muri Amerika Valerie mu Butaliyani Asumuta muri Espagne harimo mu Butaliyani sibye wageze nge hari igihugu ntafitemo abantu se inshuti ba mama Beatrice mu mama shuti yanjye wa muri Canada ibingi ureba ngo j'adore boutique kwa mbeba y'inzungu uwo mu mama yatoraga ibishyimbo n'ibigori byaguye mu muha kumwe batera umufuka akagugishyimbo uwo mu mama na muri umuntu we ari impfubyi nibyo yarabitoraga bakabiteka mu gice kidebe ry'ubuto bwa usa kandi bakabaho neza bagakura bakamera none Imana yakoze ibitanga none ubaba muri Canada none kuko afite situation y'ubuzima bukakaye bw'ubupfubyi n'iki yanyuzemo abisanye urebye situation y'ubuzima yanyuzemo ariko kuba muri abihuje na madamu wanjye neza situation y'ibibazo kuba muri Canada ntago bivuze ko wasubijwe ni ku isi nk'abandi mu Burundi kuba muri Canada nange mba mu Rwanda bivuze ngo hari umuryango Imana yampaye mu Rwanda kuko ibi ngibi turebesha amaso ni imbaraga Imana yashyize mu bantu zijyanye n'amafaranga ubushobora nange mfite icyizere kingi mfite icyizere wamenye ko ejo bundi bamamagaye
muri Red Cross International UNHCR ajere baramumagaye bunge kwerekiza Kansas Mrs. Pisiti cyangundira bibazungwe yishimira ibyiza bya mugenzi n'inkukora wishimira ibyiza sengere batazongera kungarura nzagenda maho leta zunze ubumwe za America ibaze yakagiye akagera muri America muri America bakazi ke ibindi bureba none ndi je nafuye mu bubirigi nafuye mu bubirigi urumva bazanzaniye bazanye bohereje amafaranga ya mbere bita welcome tukigera muri America nyimunzi hari amafaranga baduha bita welcome urakazaneza zabanze gukubita amadorage Kansas Kansas ishuje umugabo ubayo yigeze amamagara nyikora interview ya mbere reka mvuge izina rimwe yitwa Kayiranga yigeze andemera ngurira gasukari njya kugatora sunatibe ngahabwa n'umugabo witwa Tewo abavandimwe benshi nababandi bita bagatsiri babandi nagiye nuko ku YouTube nibo bazaza kunyakira ku kibuga kimwe Kansas rero Kansas ndabizi ko niba baraguhamagaye nange njonje mishiwe niba baraguhamagaye kugenda aho wagiye ahubwo dore ikintu usabwa nuka ndagiza ikirenge uzamenye kugiye guhaha hariya ni tutaravo urakora ugakoresha amaboko urudorari rugasandagira hari ukozura times reka twigiye no kuri akantu rero urumva muhanya makuru wishimiye ibyiza agezeho nawe yishimiye ibyiza ugezeho cyangwa cyangwa ndumva nishimiye kuba baramuhamagaye none nange akanyambika ingofero ya UN cyakora yakuremye antuka vraiment mina fry sa c'est pelipenza c'est pelie gapena c'est pelipona ma shop nayo ya nayo yande kurangaye urumuvandimwe yande kurangaye reka twikomereze kuri akantu rero mbwira mbeba tugusanze uri muri shop mbeba yishimye iryaka ndashaka rero umubwiza ukuri cyakora umaze kugafa abantu bavuze umva mbeba hari ikintu kitwa icyango yakagubwire serious umva mbeba hari abantu bavuze ngo muri mu comment wabibonye yavuga ati araho arabeshya n'umuntu ariyo yamamariza n'umuntu aragira gute harano batemera kwishopara amafaranga ya wayishoyemo mu byukuri bamari amatsiko bamari impungenge nangahe wataye muri ino shop reka mbanze subize kuri icyo kintu yakamwegeza kamikro gatoya ubundi umuntu uzi mbeba y'inzungu umuntu witwa Manibu X-Large aranzi kuko niwe muntu wa mbere buriya twakoranye interview turi kimihurura gikora kuri flash nagiye mu marushanwa am interview bamenya uri ya Ramazan buriya yari umu cameraman wa Manibu ari ufata ibiganiro oh yes he ariko amaze kuba umustari Manibu ashyiraho undi ariko Manibu niwe wamubaza dukorera ikiganiro ruhande rwa kontineri adafite n'ikintu yambaza nta ndirimbo fite sinzi kura pa sinzi iyo biva niyo bijya am interview undi muntu wa kabiri wampa interview akazi wanjye akaza akagera mu inegeka rya gatanu Irene muri ndahabi Imana izamuha umugisha Irene yaraje akonkomoka muri ya misozi wabonye aza yoboza katamusiminyinya pakageze mu nzi wanjye aremera ritanga mu bushobozi atananze kuko yewe naririmbye indirimbo isi mwoherereza voice ariko nimero nari nyimaranye igihe aza mu rugo kube umuntu wumva ko nashobora kurira indege umuntu wumva ko udashobora kuba washinga shop nk'iyi ngo abantu baze kuguhahira nawe utere imbere uwo muntu urumva ari ikindi kizima yakwifuriza ubu se abaherwe dufite muri iki gihugu bazamutse bingana iki icyo nzi cyo nuko kugira ngo uhite ugira ibintu bingana gutyo buriya nuko uriya mwanya uri hariya wose hari ndi kontineri iri muri majerwa apana hanze iri muri majerwa biri muri majerwa harimo amapisine yaba witonde rero muvandimwe witonde buri hari abagufitiye ishyari ugiye nawe bana gukubita karyukumva ugasanga urirambuye harimo amaberiso y'abana ibintu byinshi rero ibi ngibi izi ni imbaraga z'abantu iyo ntaza mwitangaza amakuru sinari guhura n'abantu kandi abantu ndacyahura nabo kandi uwandemeye ntazabura kundemera hari abantu Imana yibikiye ikindi nuko Imana ikora ubwo nanjye umpaye icyizere kuko nshobora kuzarujya nkagira kuri revugezeho reka nkubwire uri muri Afurika icyo nakubwira cyo ukiri muri Afurika mugiye murabona amahirwe yo gufata rutemikire nereke Kansas ubu nzarujya ngere kuri revugezeho ukiri hano mu Rwanda ntuzigera uburara ntuzigereka ngo uhanurire noneho ntuzigera uburara ntuzigera ubura huba ntuzigera uva kuri hiti nta nubwo uzigera ubura abakunzi muri abo bakunzi rero
harimo umuntu imwe umwe cyangwa babiri cyangwa 10 imana yatoranyije uyu bwazamutse nanjye uzanyuka se wanyu bagirwa bazi bakavuga batari ko yaka ko tudaheruka kumubona ubone 3D iraguhamagaye kingi ubone yago araguhamagaye ubone sabara guhamagaye nuhagera wahurira n'ishuti y'umugisha tuyu muntu avuye muri Amerika yagushakaga ahita gusinyira gasheke noneho nawe rero ikintu ukora ntabwo uzakomeza kurya gusa uzahita uzari kayumba niba ikibanza cy'inyarutarama kigura miliyoni 10 iwacu kayumba ufite miliyoni 2 urakibona ikibanza ubutuye mu mujyi wa Kigali utiri uvamo niyo gahunda naho nugera Kansas rero thank you for your advice brother thank you no nugera Kansas Kansas hariya urumva ni yindi mibereho urumva hariya ni igihugu cyateye imbere bisaba gutekereza gusa hariya wakora akazi kamaboko aka wakora kose hariya nugukora urayabona ayabona uko nugukora nayo vuga ngo hari wacu muri Afrika ushobora kumara n'iminsi ibiri utarabona akazi ushobora kwiguka bona risanse ukabona PhD ugakubita umwaka utarabona akazi ariko hariya ntago abura icyo uza ko muri biro akamaboko ntabwo wakabura ntabwo wakabura kandi mitonzi cyo nuko mu cyongereza uri debris Muse bakugurisha aranjima militaire na kudu done moi dipe yakunanira mumbarizwa nugera muri Amerika uzajya nk'ikintu cyambere wumva uburyo uzajya ugana n'abantu uzajya ujye nk'ugusaba icyo kurya So I will try to speak English and to learn English for promote my level in English. So I'm gonna learn English. So zajamba kukazi to live work and to learn. Nje kwiga English. Uzasaba ibiryo gute? Uzasaba ibiryo gute yaka? Ah? Uzasaba ibiryo gute? So food, rice, beans, matuki. So turumwe kwa gitoki nyine ni matu chips yakaka ugiye kwa kinyanya wakwaka chicken nkuko barabitubwiye no mu ndege arigarije kuko tukuvana tuzamara iminsi atumukire kwa kicyakura rero mu ndege ari toilet ziba ziri nyuma batugishije uburyo tuzambara umukandara mu ndege byo babwiye vuba se ibyo twakoze icyo bita mbere yuko tujya hariya kwa muganga hariya mvuye kuri medical check tubanza icyo bita cultural orientation imico yo muri Amerika cultural orientation committed state urya zambara umukandara mu ndege ugera usubira mako kana cultural orientation for United States cultural orientation of nation for United States cultural imico yo muri leta zunze ubumwe za Amerika ubyo tuzambara umukandara mu ndege batwishije uburyo toilet ziba ziri inyuma imbere harabara abadereva batwaye indege nukucerwa kuvuga ngo rero ukigera muri Amerika uzibuke yuko hari umugabo witwa Mbeba y'inzungu nkagiranye ibihe byiza erega umuntu ureba yakureba tuzakomeza dushere ashobora kurira indege gutya ari yakureba gutya yagera hariya hari iyo uhageze uhita ukanguka yakakahita asubira ku murongo yakakahita aba umusore mwiza yakakahita amera neza yazaza yohereza aka video gusaba ati ntabwo ari yaka Nimuko bari kuvuga ngo nza nago ariko ambeba y'inzu nzagwe Mbeba nago nakwibagirwa mari gereke nawe utari kunyibagirwa muri ubuzi muri kwa Rando muri etage nshyashya aho bita mu Ikaze House nimero ya telefone turaza kuyitanga Instagram yacu turaza kuyipinda ngo wasi muyibone Mbeba y'inzu ngo optimistic Imbeba nyine igomba kuva minare c'est ça ariko Mbeba mu byukurebana nyagasani ibi bitangaza gukoreye Mana nyagasani ndagusabye nanjye uzanyibuke ibitangaza wakoreye umuvandimwe Mbeba y'inzungu nanjye ibitangaza uzabingize usibye nibi umufite kwizera reba ibi byango biranga reba aya mastyle uyu ni umwenda wambika umwana ukivuka ndakora Mbeba tukavure ndashima Imana kuko ntawa kwifuza ntawa kuvuza ko mugenzi we yakomeza kuguma hasi ikibi cy'abanyarwanda bumva ko wakomeza ukaguma hasi nta wifuza ko watera imbere ariko byose bikorwa nande nyagasani imyaka 8 harya maji uwe angana gute nge kwibaruka umukobwa amaji de black wowe nyine ni umukobwa ariko ndahama skaituwe doboy we skaituwe banavuganye mbe bari kina shaka kukubwira muvandimwe wamenye ko gisupusupu gisukari majyani yafushe kana cy'imyaka 16 ariko ntago mushinja niko nabyumvise ariko niba kuko yarabikoze azabihanirwa niba zirakarengana imana izamurengana ngo cyabaye ba Jay Paul bari kati na kati bagize ariko si njyewe ko mbone abastari twese ibara twibasiwe gufungwa bimeze bitwa warafunzweho nawe rakada nta narimwe da
Ejo bundi se ragarufe muri gereza. Yanje nagaruki. Ariko ni brigade ntabwo ari gereza. Eh ni brigade ntabwo ageze. Akikirikira naho ndageragereza nge. Shkwishkwishkwi. Nago ndagera kuri pariki. Nago ndagera kuri pariki. Wowe ndagera Wari wafungwa se. Ahubwo dupange man. Dupange dusure gisupu supu. Hanyuma mbeba, reka twigendere kuri kano kantu. Hari umuntu wampaye message arambwira ngo iyo shop yaba yaravuye mu masengesho aherutse kubona warakoze. Ubwo ni muri ama masengesho twakoze cyane. Mwegeze mikoro mbe. Yewe iyi shop mureba. Iyi shop na no umuntu wandemeye. Aravuga ati genda ugerageze nyine wirwaneho ucuruzi. Urumva bitaravuye mu masengesho wakoze? Oya. Ntabwo arimo gusenga. Ntabwo arimo gusenga muvandimwe kuri cyo iyo sije gusenga nakubwiye ko ahubwo duherukana twari twaganira kuzamuza n'aba bapasiteri yo ku ma YouTube n'iki nta numwe wamuje na tuganire yarakuremeye kabisa ngo tuganire nyine tuvuge ku kuri iryo reme ry'ijambo rigana muri uwo murongo ibintu biba mu bantu ndakubwiza ukuri subize izina ry'Imana mbeba ibanje ntiwazi sinuye mbeba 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 rangubwiza ukuri ushobora kuzansura none mba muri kadasiteri nkwereka UPI King Imana inkore ibitangaza ngiyewe nkabona shop nyiye Imana ikandemera muri uburyo no muri Amerika nago najyaje nahita nigumira Kigali burundu ibyo wikwirirwa unanabyibaza Benel ifite amafaranga angana ate uzajya hariya mu mujyi byo nyine uhagarare kuri rompo urebe ruguru urebe banke zonye n'ubonesha amaso urebe ukuntu zingana nibande bazibitsamo s'abanyarwanda nase abanyarwanda umutima w'ubumuntu ntabwo bawufite harimo abafite umutima w'ubumuntu ureba yaka nk'ubu ushobora kuva muri iki kiganiro umuntu yareba iyi interview dukoze akahita guhamagara akakubwira ko umuntu wagukoreye iki gitangaza shani bake babikora mbeba abagifite uwo mutima kuri isi ni bakima baracyari nubwo yaba umwe ntabapfira gushira urumva nanjye kandi nzaremera abandi kandi nanjye nzaremera abandi bikoze nanjye ari umuntu atangi cyafite n'ese ubu mu byo nari kuzagura umugore wanjye amaze kwibaruka umwana w'umukobwa ubu nundemeye ni ukuvuga ngo uriya mwana rero n'umukobwa baramupimye basanga n'umukobwa kandi nabona itangaje ubundi umudamu nanipunguzi yasharije ndugu n'umugabo ariko ibaza yaka kuba byonyine yatekereje kuza muri Jardin Botique akaza wenyine atazanye na keza ubu aka kantu buri hasi urugugira ngo rwubakwa n'iki nuko nyurwa ubu yakara kajyana gucya narangiza akamukacike arahita gushyira ku rutugu buriya ni mutangira no kubana ntugatahane bombo yawe wenyine jyutahane iy'umwana sheri nageze kwa mbeba ndaje ari kundemera ndaje eba ntabwo tuzirwa tugurira umwana icyo kwambara rwose yandemeye asigaye afite shop prince j'adore botique urebye shop mbeba asigaye afite keza c'est très grave c'est très dangereux c'est qu'on a ici atangiye guseka umfunja ishimwe abadamu bacu rero naje kubavumbura njyewe iyo ntashyi wanjye nkamureba hariya nzi ko mfite akabombo ka senkani mu mufuka nagenda nkazamukubita urutugu ntibimeze biteze sinakuvanye iwanyu ntibimeze bite ashyira akabizo hano numva uburyo wese agira neza agahita agatambika agafata wato ariko shero uziko ufite akana n'umwanya ka Yesu umugore wawe ngo ufite akari mu mwaka Jizasi kumwe ufite umugore ubwo ukunda abantu nawe ugafata ugavuga niyo nawe ufite amaso nka nyina wa jambo nkabamukacitsa ako kabombo arapfumba se bugacya imana wampaye umugabo ati mbarusha umugabo nanjye nimbarusha umugore twegere ku musozo rero aho rero iryo ni ryo pfundo nawe niba turebesha amaso reba etaje ziri mu mujyi wa Kigali ureba ukuntu zingana uburyo zizamuka buri munsi none se ugira ngo imana yaburite kugutuza mu mujyi wa Kigali kandi amazi ari kuzamuka kubera imana baturemera natwe tuzaremera byose n'imana nabo ntabwo babivukanye reka urumva hanyuma rero mbeba dusoza ni iki kintu wabwira umuntu uri hasi kugira ngo umuhe icyizere cy'uko azazamuka mu kanya gato gasigaye muri twe twisoza aho utumwe utubwire ibiciro wenda si ngombwa abantu bazaza babaze ariko nabonye harimo utundi tuntu tudasanzwe uzi ibintu birimo hariya yaka banze uhereze inama uwo muntu
umuntu inama namuha icyambere ni ibintu bitatu icyambere nukumva ko kwanza uyu mwuka duhumeka uyu turi guhumeka nona yakauza kakuka duhumeka uyu mwuka ufite imbaraga my friend uya kuba umuntu agihumeka byo nico gishoro cyambere ukabyuka ukinanura kumva uri muzima mani hari abantu bajyanye rusororo abandi bapfuye bashize wora humeka banza uha gaciro kwanza uwo mwuka umenya gaciro kawo ari kuri Faisal bakubarira buri munsi 180 urumva wumve kuri muzima icyo banza uhereza imana icyubahiro icya kabiri urebe ku ruhande umuturanyi wawe intera imana imugejejeho vuga uti uriya muntu yabaga mu bukode none afite inzu cyangwa urebe urwego uriho urebe n'urw'abandi bari wowe bikubakemo ubuzima uvuga uti nta ni hahandi ejo nanjye ni jyewe hari ijambo rica kuri radio Rwanda rivuga ngo imbere heza imbere heza imbere ni heza nyine ubu se ejo bundi ugiye mu Kansas uziko nshobora kuzanza kurangura iwawe uziko ushobora kugera ku mbere ikiraro cyo kugira ngo nanjye ninjire muri Amerika we yagerayo imana ikamumugisha mu bifatika nono nazaza mubaza akantu numba nyene niba ari agakamera keza black magic cyangwa se lens nziza nkakubwira nti kanyoherereze nyabona njye kugafutura mu kundi rwanda yeah okay hanyuma rero icyizere kandi wumve ko byose birashoboka kandi sinaha ngaha no mwijuru tuzajyayo tuzajyayo rese n'icyo niko kandi dusa nkaho basorejeho ngaho mwereke gato uyu mwana navuka utuma azamuguye cyangwa se ibintu azashyira mu cyumba birera umwana nibyo umukozi we mbaba nyaka dore stile zo zose hano muri kuzireba oya uko umwana azajya agenda kura nzajya ngenda urabona ngera hanga nta wundi nateza imbere bose urabona iyi ngi yese ko mbona imeze nk'ubwato none nubundi yingi urayifata ugashyiramo umwana ugashyiramo umwana urabona yese niyo bita berso yinaga ari berso yingi bifate nk'ubwato wenda butagenda kuko yingi urayifata umwana wawe guhera ku mwaka umwe kugera ku myaka 7 umwicazamo hano ukamushyira muri piscine ntaruha mu wundi akikubitira amazi anywa kaji ibintu bikamera neza ubuzima bukisunika okay ase grave ni kudukoresho mwarimo ibintu hano dufite ibintu byinshi umukobwa wanjye akizamuka rwose n'ahandi n'ahanga uvuga ngo umwana ukivuka byose uraza ukabisangamo hano fasha hano nze nkwereke ututuntu urumva tutuntu ni ukuvuga ngo hano urabona hano harimo kamera zitandukanye izo ni kamera se iyi ngiyi urabona ni apareye iyi ngiyi umwana wawe urayimuha akifotora akifata aka video okay noneho iriya yo iyi ngiyi iyi ngiyi yifata ifoto ikayitina anasohoka kandi ifoto ikazaro rojin urabona iyi saha uyambika umwana wawe kumwe abakina ku mbuga noneho iyi saha tuyikonekita na telefone ku buryo umwana wawe niba ari abantu bajye kumuhohotera wowe ubibona kuri online aho uri mu kazi niba ari umukozi ushaka kumukoresha ibya furambo bubirebe kubera ko urabona iyi saha ifite kamera iyi anatoma viore zigabanyuka rwose nka bagi supusupu ngo bari gufite abana b'imyaka 16 ya of course iyo saha ni OG urabona iyi ni baby monitor iyi ngiyi baby monitor urabona ifite parite ebyiri iyi parite imwe uyishyira munsi ya berso ikagaragaza nyine umwana niba ari kurira urabona wowe ufite signo ku ruhande uhita ubimenya niba ari umuriro mwinshi hano urabona harimo ibyombo iki nk'iki cyombo umwana iyo ari mu cyumba ndabona rero niba sikimeze nka bya byombo bya gisirikare neza neza urabona nk'iki cyombo tanga uromeo simba wanu papa make kocari proba tangwe kocari c'est très grave iki cyombo rero iki cyombo icyo cyombo umwana uri mu kindi cyumba baravugana nawe kandi uri umubyeyi ukeneye guhamagara umwana nabwo muravugana hano hano ni mu basirimu kabisa okay hanyuma mbe bareka rero kuba umweretse n'abandi bose waberetse wabibonye mu telefone n'amatara ibintu byose hano harimo n'udukweto tw'abana dusobanutse kabisa mubyeyi rwose babyeyi muri afurika ibaruka muzaganishe
mbeba shop ira irafu bavuga ngo irafureka hariya irafureka irafuha irafuha aha ngaha ni muri j'adore boutique j'adore wa mbeba inzungu ushobora guhamagara kuri 078 30 70 65 65. Iyo nimero zo kuyipiningiraho ikindi ndaza kugu Instagram nyine ya j'adore boutique ukubiteho ubundi abantu nyabona baduteze imbere unezezwe byibura nuko mbeba y'inzungu harakarevu ari kugenda zamutwa. Okay, reka dusorezane rero mbashimire cyane. Ubwo ubwo ndibaza washimira umuntu bita yaka kwako namugeje igitekerezo ahita avuga ati giye ngomba kugerayo wagize igitekerezo kameme yaka niwe mustari wa mbere winjiye aha. Abandi nyine ni abanyamakuru b'inshuti zanjye binjiyemo ariko yaka niwe mustari winjiyemo hano. Ahubwo mbwira abastari byo uranga batari. Ebana superstar abastari rwose nshuti bavandimwe abanyamakuru. Superman ajya abandi. Bastari muri afite ibaruka. Ebana mugane kuri shop yo kwambeba abafite kila kitu. Everything muze mugurira abana buri kimwe. All right, reka dusorezane rero bashimire babwiye murakoze cyane kandi na yaka yakuremeye ingofero wamuremeye ibyo ashyira umwana. Reka tuvuge ngo mwakoze cyane abakunzi ba 3D mbabwiye ngo mwakoze cyane kureba ikiganiro. Genari King, bye bye. Thank you very much.